habayeho umwami wari ufite abagore bane. Igihe kimwe uwo mwami yararwaye bikomeye, abaganga banzura ko arwaye kanseri kandi ko bidashoboka ko yakira. Ubwo yari ku gisasiro cy'abarwayi ategereje urupfu, yiyumvisemo ubwoba bwinshi, yibaza ukuntu agiye gusiga ibyo byose birimo n'abagore yakundaga biramuyobera. Ikibazo yarasigaranye aho ngaho ni ukwibaza ati, ubu koko nzapfa jyenyine? Alpha M official. Yigiri inama yo guhamagara umugore yashatse bwa kane, cyane ko ari we yakundaga kurusha abamubanjirije, ni nawe yitagaho cyane kuruta abandi bagore be bose. Yari yaramuguriye impano zihenze cyane, imyenda y'igiciro gihanitse n'ibindi byinshi umuntu atarondora. Uwo mugore wa kane yarahageze umwami aramubaza ati, ese ko ubona ngukunda kurusha abandi bose, ko ubona sigaje igihe gito ku isi, ushobora kwemera tugapfana ukajyana nanjye mu bundi buzima ngiyemo? Umugore wa kane yahisakana yivuye inyuma ati, reka sinakwemera gupfana nawe. Ahita yirukanka ava mu cyumba umwami yari arwariyemo. Umwami ariko yanakundaga umugore wa gatatu nubwo atamukundaga nk'uwa kane, ariko nawe yaramukundaga, yamukundiraga ubwiza bwe. Nawe yaramuhamagaye amubaza cya kibazo ati, ese ko ubona nsigaje igihe gito ku isi, ushobora kwemera tugapfana ukajyana nanjye mu wundi buzima ngiyemo? Umugore wa gatatu ati, yewe, nkunda ubuzima bwanjye kuruta ibindi bintu byose bibaho, sinakwemera gupfana nawe. Kandi ndakumenyesha ko rwose ko numara gupfa nzahita nshaka abandi bagabo, ntabwo nakwemera kubaho njyenyine muri ubu buzima. Umwami yahise atekereza ku mugore yashatse bwa kabiri, yibuka n'uburyo yakundaga kumuhoraha iruhande akamufasha kuri buri kimwe cyose akeneye. Nawe yamutumyeho amubaza cya kibazo ati, ese ko ubona sigaje igihe gito, ushobora kwemera tugapfana ukajyana nanjye mu bundi buzima? Umugore wa kabiri ese asaba imbabazi ati, rwose mbabarira kubera ko ibyo nsaba ntabwo nabishobora pe, gusa icyo nzagukorera ni uko nzategura imihango ikomeye yo kugushyingura, ku buryo uzashyingurwa mu cyubahiro cyose ukwiye. Akimara kuvuga atyo nawe yahise asohoka aragenda aho umwami yari yumiwe. Muri ako kanya umugore wa kabiri akimara gusohoka, umwami yahise yumva ijwi iruhande rw'umuryango rigira riti, nzabana nawe, aho uzajya niho nzajya, nubwo yaba inyuma y'urupfu nzakomeza kubana nawe, nzagukurikira kuko nemeye gupfana nawe. Umwami yahise araranganya amaso akurikiye aho iryo jwi riri kuvugira, asangana umugore yashatse bwa mbere urimo kubivuga. Ikintu cyamubabaje ni uko uwo mugore yari yaramutereranye nyuma yo kurongora abagore batatu bamukurikiye. Niwe atitayeho, niwe wari waracupiye, niwe yikozaga agati gashoboka. Urumva umwami yari yaramwirengagije
arangije aramubwira ati iyaba ubuzima bwari bumpaye amahirwe ya kabiri kuko dicuza impamvu ntakwitayeho uko bikwiye dicuza ukuntu nakwirengagije nakabaye ari wowe nitayeho cyane igihe nari ngifite amahirwe yo kubikora iyi nkuru rero yishemo isomo rikomeye cyane winjiye muri inkuru neza urasanga uriya mugore wa kane agereranywa n'umubiri wacu umubiri wawe uwitaho mu bishoboka byose ukawugurira imyenda y'igiciro ukawogoshesha neza ukawusukisha ukawusokoresha ukawusiga neza ukawutaka uko ushobojwe kose ariko iyo urupfu ruje umubiri wawe kugenza nk'uko umugore wa kane yagenje umwami umubiri uragutamaza umubiri uragusiga ntabwo ujyana nawe umugore wa gatatu agiriranya imitungo yawe amazu ibibanza ubucuruzi imodoka zawe amafaranga yawe n'ibindi byose utunze igihe kinini cy'ubuzima bwawe ukimara ukusanya iby'isi urundarunda imitungo n'ibindi bitandukanye ariko ku iherezo ry'ubuzima bwawe ku isi iyo urupfu rukugezeho bya bindi wakusanyije byose bikugenza nk'uko umugore wa kane yagenje umwami biragusiga bigasigara wowe ugapfa wenyine nta na kimwe ujyana muribuka ko mu nkuru umugore wa gatatu yabwiye umwami ati numpfa nzishakira undi mugabo sinabaho njyenyine ni nako bigenda iyo upfuye imitungo yawe yose yishakira abandi bagabo umugore wa kabiri agereranya babantu bawe babandi wita ko basobanuye byose mu buzima bwawe tekereza ko umugore wa kabiri agereranya inshuti zawe umuryango wawe umufasha wawe abana bawe ababyeyi bawe abavandimwe bawe n'abandi bantu bawe ba hafi babandi uvuga uti nibo basobanuye byose ku buzima bwanjye abona ni abantu twizera cyane kubera ko baduhora iruhande natwe tukabahora iruhande baradufasha mu buzima bwa buri munsi natwe tukabafasha ndetse kenshi tuba twumva twabaho ku bwabo ibyo dukora byinshi tuba duharanira kuba nezeza ariko iyo urupfu rutugezeho batugenza nk'uko umugore wa kabiri yagenje umwami yaramubwiye ati sinapfana nawe ariko nzakoresha uburyo bwose ushingurwa mu cyubahiro ukwiye aba bantu bategura neza ibiryo byacu bakitanga bishoboka bakarira bakaboroga bakababara bya nyabyo nyuma y'uko badushingura bakikomereza ubuzima bwabo bagasigara batwibuka umugore wa mbere rero agereranywa n'imirimo twakoreye mu isi nk'uko umugore wa mbere yitumiye umwami ataranamutumaho agahita yitanguranwa akabwira umwami ati tuzajyana aho uzajya hose nzajyana nawe ni nako n'imirimo dukorera mu isi ariyo iherekeza roho zacu mu bundi buzima tuba tugiyemo imirimo yawe niyo igereranywa n'uriya mugore wa mbere
igitangaje nuko iyo urupfuru iyo urupfuru kugezeho usanga ariyo aricyo kintu wirengagije muri ubuzima nkuko umwami yari rengagije umugore we wa mbere ikarangira yicyuza kandi ntacyo agishoboye kubihinduraho ni nako natwe rimwe na rimwe twirengagiza imirimo dukorera hano mu isi niyo mpamvu uko wakwita ku mugore wa kane ari wo mubiri wawe uko wakwita ku mugore wa gatatu kose ari wo mitungo yawe uko wakwita ku mugore wa kabiri kose ari wo muryango wawe inshuti ntukirengagize umugore wa mbere imirimo myiza kubera ko uretse uwo mugore wa mbere abandi bagore bose barasigara nta n'umwe muri bo ushobora kujyana nawe iyo upfuye imirimo ukora myiza rero ibikorwa ukorera abandi byaba byiza cyangwa bibi nibyo yerekeza roho yawe mu bundi buzima bwa nyuma y'urupfu nukora ibyiza muri ubu buzima bwiza uzahorana ibyiza ibyishimo n'amahoro ndetse uzabihorana no mu bundi buzima bwa nyuma y'urupfu ariko nukora ibibi muri ubu buzima urimo uzahura n'ibibazo n'imibabaro mu bundi buzima bwa urupfu niba ushaka kubaho ku isi wishimye ndetse ukozapfa uticuza gerageza mu buryo bwose ntiwirengagize gukorera ibyiza ibindi binyabuzima fasha aho bishoboka hose zamura abandi aho ushoboye hose muri make gira neza wigendere ineza uzayisanga imbere ikurindiriye